ariko hari ukuntu itangazamakuru ryagiye ribi twistinga buhoro ku buryo usanga hari ubwoko nyine bw'indirimbo udapfa kumva cyangwa ngo uzibone ku ma televiziyo ya hano mu Rwanda. Ni ikintu nge navuga yuko giterwa n'itangazamakuru, kandi bari abana bato cyangwa rubyiruko twese dukunda ibintu tubona n'ibyo twumva. Mani Martin, murakoze cyane kunyakira. Ndumva twamwakira nk'umuhanzi. Umuhanzi gutya Martin ugakora mu ijwi ukwiyumirije amaso y'umutima abona cyane, nanjye nikwiyo nkubuze gato mbona umumaro wo kuba ngufite. magambo akomeye cyane. Iyo uhumirije, iyo ngo uhumirije amaso y'umutima afite ukuntu abona, kandi ngo uko abona nibyo bita bituma mbona agaciro k'ubuzima. Ubwo ngendeye mu mvugo iyo gusa nk'unonosoro, ubundi aya magambo abwirwa abandi. Iyo uhumirije amaso ay'umutima urushaho kubona cyane. Urabizi ko iyo turi mu mwijima cyangwa se tugahumiriza, tubasha gukoresha amaso y'umutima tugakora ku bintu dushaka gukoraho cyangwa ku bantu dushaka gukoraho. Excuse me. Ari bide kubikuta dushaka gukora. Bishaka rero kuvuga ko iyo utari kureba n'aya ngaya nyine ariko urushaho gutekereza kurushaho, ukaba nyine wakoresha ay'umutima. Shaka kuvuga rero buriya ko abantu tuba tubafite ari nk'inshuti zacu cyangwa se abakunzi bacu, abantu batuba hafi. Igihe tubafite amaso yacu yose nyine abareba, ariko iyo tubabuze tubagiye kure cyangwa tugiye kure, ni nk'aho amaso nyine aya ngaya agaragara ahumirije maze tukarushaho kubona rero ukuntu bantu ari abantu b'ingirakamaro. Nicyo nashatse kuvuga. Ku cyo wahisemo se gukoresha nyine iyo mvugo ivuga ngo amaso yacu nahumiriza nibwo twabona aba bantu ako gaciro, kuko hari aho uvugamo ngo nyine nubwo ushobora kubona agaciro ke nubwo utaba uri kumureba. Kuki nyine ari izo mbaraga zo kunonosora umuntu uzibona uhumirije gusa? Uhumirije kuba biririmbye ntabwo nzi ukuntu bigenda, ariko usanga mu buzima bwacu iyo abantu baturi hafi, abantu dukunda cyane cyane, dukunda kugira amarangamutima menshi y'ibintu byiza byo kubabwira, ariko ntitubashe kubibabwira tukibareba. Hakaba igihe iyo twatandukanye cyangwa se ubuzima buba dukuyeho, ubwo usanga tuvuga bya bintu ahanini tunabibwira abandi batari bo. Niyo mpamvu rero bumva ni ibintu bisanzwe biriho. Uzasanga umuntu wari ugufitiye akamaro, wakoreraga ibintu byiza, wagukundaga, utekereza kubimubwira utakiri kumureba. Rero njyewe muri iyi ndirimbo mba ndi kuvuga ya magambo meza cyane nifuza kuba nabwira umuntu, nkishobora kuyavuga nawe agishobora kuyumva. Bifite imvano, ariko bifite imvano cyane. Hari ibyo bisanzweho by'uko ariko bikunda kutugendekera. Ikindi hari impamvu zindi ebyiri muri kino gihe cy'icyorezo cya COVID-19 cyateye. Abantu twese twagiye tugera ahantu dukeneye abantu hafi yacu, ugakenera umuntu uzakuvugisha kuri telefone igihe tutahuraga, ugakenera umuntu uhugoboka mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kubera ko ibintu byinshi bitari biri kudukundira kubibona. Rero icyo kintu cyanyeretse ko hari abantu benshi cyane b'ingirakamaro baba bakwiriye gushimirwa tukiriho. Ikindi ariko nabuze inshuti muri iyi myaka ya vuba, yari umuntu w'inshuti ikomeye cyane mu by'ukuri kuri njye, ariko sinajyaga nshobora kumubwira uko kuntu adasanzwe. Sinashoboraga kubimubwira kandi yabibonaga, nkabona ukuntu cyane cyane ukuntu ari inshuti itifuza ko umera nkawe kugira ngo abashe kukwakira, ahubwo akakwakira ukuri, ibitagenda neza mugafatanya kubihindura.
maze rero kuri iyo nshuti natekereje ko ari inshingano mfite mu buzima nkiriho zo kubwira abantu bose b'ingirakamaro ko ari ingirakamaro bakiriho nanjye nkishobora kubivuga yego cyane rwose nanjye kubazana ibyo bivuze ko ari isomo rikomeye se ku kuba noneho abantu b'ingirakamaro cyane kuri wowe ku bwawe uyu munsi iyo muhuye cyangwa namuzanaho uzabasha kubabwira buryo cyari ingirakamaro kuri wowe yego ni icya mbere koko ubwo buvanganzo bwavuye cyane kuri icyo kintu cyari kibaye ubuvanganzo bw'iyi ndirimbo ariko kandi nanone ni isomo rikomeye cyane njyewe nize nifuza no kwigisha wenda abantu batureba aka kanya by'uko abantu b'ingenzi kuri twebwe tubaho ubuzima bugufi cyane kandi ntabwo buduteguza ikindi muri iyi si ni icumbi ni nacyo kintu kinini mvuga muri album cyangwa gukora wenda tuza kwivugaho ni uburyo duhora twimuka ahantu hamwe dushakisha ahandi wenda hari ubuzima bwiza kurushaho iyo mpamvu nayise nomade rero mu isi tuba mu icumbi kubera rero ko aho turi hose haba ari icumbi ni byiza ko amarangamutima yawe ku bantu b'ingenzi kuri wowe uyababwira bigishoboka ugihari nabo bagihari usanga tutabwira ababyeyi bacu ko tubakunda kuba bafite cyangwa tutabibwira abana bacu tukabibereka mu bikorwa ariko ijambo ndagukunda ugasanga ntabwo ari ikintu kitworohera niba ari mu muco wa nyarwanda simbizi ariko numva ari byiza yuko twiga kujya tubivuga yego kwa album Nomade mukanya turaza kuza kuyigarukaho mani iyi ndirimbo ifite nyine abo ihura nabo cyangwa se abo wagerageje kwisanisha nabo bigendanye n'ubundi nuko nawe hari uwo wabuze inyandiko ku ndirimbo nk'iyi ngiyi n'ubundi bifite igisobanuro kidasanzwe ku bwawe ku marangamutima yawe ugafata umwanya wo kwandika ku ndirimbo nk'iyi itangira iti ikarangira iti cyane cyane ko ari ikintu kirimo n'amarangamutima njyewe rero ntabwo ndi umwanditsi w'indirimbo mu by'ukuri ndi umuhimbyi w'indirimbo kuko ubundi sinkoresha ikaramu iyo mpimba biraza amagambo araza wenda bitewe n'ibitekerezo mba mfite muri ako kanya hakaza na melody nkagenda mbiririmba gutyo mu mutwe ubundi kwandika indirimbo kwanjye bibaho cyane nka gutyo wayirebaga uyisoma igihe abantu nyine bakeneye wenda kuyisoma namaze kuyifata amajwi ubundi indirimbo zose zanjye muzi irangirira mu mutwe yego kuva ku murongo wa mbere igitero ikarangira ukiyibuka yego kwibuka ubwo ndazibuka zose ko ntangaje ntabwo kuko wayibagira none se tubona nyine abandi bagira izo nyandiko ku buryo oya ntabwo ndibagirwa indirimbo na rimwe kera ndi umwana niga muri mashuri yisumbuye najyaga mvuga ngo iyaba nari mfite uburyo bwo gufata amasomo nk'ukuntu mfata indirimbo naba mbese ndi ubundi uvanga indirimbo yose ya Mani Martin ushobora kuri iyi si ni indirimbo nahimbye mfite imyaka 9 zose ndazizi mu mutwe nta nimwe ufatira umwanya ngo ijye ku rupapuro ijambo ku rindi kwandika rwose indirimbo kwanjye ni ibintu bitabaho mu buryo nyine ngo bwo kwandika indirimbo nzaririmba mu nzira yanjye yo guhanga ntabwo habamo kwandika habamo guhimba mu mutwe melody n'amagambo noneho nkazandika indirimbo nyuma naramaze kwifata amajwi nyine nyandika nawe wayandika ushobora kuyumva nawe ukayandika uyandika kugira ngo uyihe abantu bamenye amagambo arimo bayasoma buriya nk'abaproducer dukorana nabo bose barabizi ko nta magambo yanditse njye ndirimbo none si indirimbo ku isa ko ari indirimbo mu by'ukuri irimo amagambo akomeye anaremereye ariko tubivuga ubwo kuremera kundi si ikindi ni igisobanuro nyine ni amagambo arimo kandi koko nyine afite n'icyo gisobanuro bigendana se kuri ayo marangamutima uba wagize bigendera ku gitekerezo biturukayo kugira ngo ubashe guhuza icyo kintu cyose kibe kiri mu mutwe wawe ugiye kugisohora n'ubundi hari igihanga iyo ndi guhanga indirimbo icyo kintu cyanteye kuyandika nicyo kuyihanga nicyo cyonyine mba ndi gutekereza yego ni ukuvuga ngo yego bihura n'amarangamutima mba mfite muri ako kanya kuri iyo mpamvu yatumye nyine mpimba noneho uko bisohoka mu ijwi ni nako uko mfata amagambo mu mutwe wanjye ni nako bisohoka mu ijwi hari n'igihe amagambo
biriya wavugaga byo kuyibagirwa ijambo iyo ndyibagiwe kuri njyewe riba ritari ngombwa ko ndikoresha kubera ko riba riri kwanga guhura n'amarangamutima y'ikintu cyanteye guhanga iyo ndirimbo. Okay. Ubwo mise nibaza igihe noneho muri collabo koresha yahe magambo yo basanze mu ndirimbo mfatanya n'abandi zo urabyumva nyine iyo atari njye wayihanze wenda hari nk'amagambo uwo turi gufatanya yanditse biba ngombwa ko nyasoma nkayaririmba ariko ni nacyo kintu cya mbere buriya kingora kuririmba amagambo yanditse birangora rwose cyane kubera ko nyine bisaba ko mfata umwanya nkayafata kugira ngo nyabuze n'amarangamutima yanjye bibashe gusohoka neza. Yego. Kuko mbyumvise biba biba ku gikorwa runaka cyacyo gihari cyangwa kiri kubaho cyangwa se ubona wenda unatekerejeho ukabishyira mu ntekerezo zawe ugakora indirimbo. Urukumbuzi rwavuye ku kihe gitekerezo? Urukumbuzi rwavuye ku gitekerezo hari ahantu nabaga icyo gihe urukumbuzi nanditse ndi mu myaka nka 15 cyangwa 14 ko yasohotse mfite 15 hafi 16 rero numvaga ubuhamya bw'abana benshi icyo gihe bababaye bafite impamvu nyinshi cyane bababaye bumva batakishimiye ubuzima. Washobora kumva umwana ufite imyaka 13 kandi wumva atishimiye ubuzima yumva bwanahagarara. Muri njye hazamo rero ikintu cyo kurema abo bana icyizere cy'uko hari ubundi buzima butarimo amarira butarimo ubupfubyi butarimo ibintu byose numvaga bibabaza abo bana bishyira mu ndirimbo gutyo. Rero icyo cyizere wagikuraga ntabwo kwari gukura ku bitera ahubwo kwari ukwizera kwizera ko uko biri kose iyo umuntu iyo ubuzima hano burangiye haba hagiye kubaho ubuzima bwiza kurushaho. Numvaga mbyizeye gutyo. Martin, hari abahanzi uyu munota ushobora kubaza indirimbo ye yo mu myaka 10 cyangwa se dufata 5 yonyine rimwe na rimwe n'ibitero ugasanga atabyibuka. So ubwo bo tubafate ku buhanzi bwabo se birashoboka cyane ikintu wahanze ntabwo ushaka kukibagirwa ahubwo ndashaka kudusubiza mugana n'umuhanzi wabyagenze bite kuko rwose pe Nasoni ntabwo ya Nasoni avuyana tubwira ko ari indirimbo yibagiwe abantu be maje indirimbo hano batuturi ati sinzibuka ariko ntekereza ko bidafite ahantu na hato byahurira wenda n'ireme ry'ubuhanzi bw'umuntu ahubwo ni ukubera yuko nyine n'ubundi abantu twese urwego rwo gufata mu mutwe kwacu ntabwo ari rumwe. Yego ntabwo ari rumwe nyine dufata mu buryo butandukanye. Niyo mpamvu no mu ishuri umuntu ushobora kuba wasomye ibintu uko se wabisomye ko wagera mu kizamini ukumirwa babizi ko bibaho. Ubundi ikintu cyose indirimbo yose Mani Martin aririmba njyewe ndazizi igikorwa cyose kirimo kuririmba cyose ni umugisha rwose mfite. Ntabwo navuga ko ari ubuhanga ndusha abandi ariko ni umugisha numva nshimira Imana kuko ndi na muto cyane ku myaka mikeya kabisa 6-7. Ikintu cya mbere numva nayo nifitemo kwari gufata mu mutwe indirimbo mutaza kujya wenda ngo mu ishuri narigaga ndafataga mu mutwe indirimbo kandi numvishe kuri radio ngende ndashaka kuza kugutungura none ndayikuririmbira niba ari ya nakubwira na indirimbo waririmbye cyangwa zari ahantu waririmbye none niba ari njye wayihanze ndayiririmba none ari igikorwa se waririmbye hari icyambere twagiraga radio gusa cyo gihe yonyine yabagaho. None indirimbo zicaho akenshi zabaga ari zimwe. Niba indirimbo yaciyeho saa 9 nkaba nyikunda saa 9 z'utaha nabaga ndi kuri radio saa 9 z'umunsi wa gatatu nabaga nayifashe yose umve ko nafataga nko mu mutwe indirimbo za Kayirebwa zifite amagambo menshi anakomeye kandi akomeye ntanazi icyo avuga harimo nayo ntaramenya icyo avuga n'ubwo ariko nayifataga yose kuri yumva najya ku ishuri nkavuga nkabwira mwarimu ndashaka ko baririmbira nkayiririmba mwarimu akavuga ati ko se ayo magambo yose uyafata gute nanjye nyine ntabwo nari nzi ukuntu bigenda cyangwa mu kiliziya wakuri nkakora ririmba indirimbo rimwe narayumvaga urumva naratoranyaga rimwe nkayumva nakumva nyikunze ubutaha bakazongera ubwa gatatu nabaga nizi yose. Ubuse biroroha kumva indirimbo z'abandi nazo ukabaye tuzifata nkuko icyo gihe nabwo wafataga iz'abandi cyangwa washaka no
kugira izo mvugo uhita ufata kuri ubu gufata iz'abandi ntabwo bikiri cyane ariko nabyo ndazifata hambere nko muri 2012 nigeze kujya kuririmba muri Christmas ahantu kuri hoteli ntavuze izina noneho umuntu arambwira ati mbabarira turirimbira indirimbo yitwa Remember Me ya Lucky Dube ntabwo rero nari nyizi narayikundaga ariko ntayizi mu mutwe nshyiramo ekuteri ndayumva nk'isaha mpita nyiririmba muvandimwe aratangaje gufata mu mutwe indirimbo rwose icyo ni ikintu numva iyo wiyibuka wose niba wafashe uri umwana uri muto cyane ubu ngubu urayibuka nafashe mu z'abantu ndayibuka yitwa gute yitwaga Inzozi ni yande ni Akayirebwa Inzozi urayizi ukunda Akayirebwa kwera cyane ndamukunda najyaga numva ntabwo numvaga ari umuntu usanzwe bwa mbere mubonye numvise nguye igihumure kuba ari indirimbo se ivuga ko ikigori ari ingirakamaro njyewe ingirakamaro mvuga ni umuntu w'inshuti udasanzwe wa muntu nyine umugendera muri byose ese uwo muntu uko ubwawe aba yujuje iki umuntu w'ingirakamaro kuri mani umuntu w'ingirakamaro ni umuntu wese ugukunda kandi akagukunda mu bihe byose mu bihe bibi no mu byiza agakunda ibyiza byawe ibibi mugafatanya kubihindura ubundi umuntu w'ingirakamaro buriya kuri njyewe byihariye ni umuntu ukunda ugerageza gukunda umuntu uri we imbere kuruta ibyo ufite cyangwa se uwo uri we mu bigaragarira inyuma marite ko bajya bavuga yuko abantu bahindutse rero kandi ngo isi yameze amenyo kandi ngo nyine ubuzima bwarahindutse na Bibiliya hari abajya bayitwaza bakavuga yuko ngo ukwiye kwizera n'umwana w'umuntu avumwe ibintu nk'ibyo ngibyo kuki umutima wawe ugikeneye abo bantu cyane no kwizerwa bo kugira ingirakamaro cyane isi yarahindutse n'ibyo kandi ihora inahinduka kandi ni na byiza kwihinduka kuko nyine impinduka zizana n'ibyiza n'ibibi n'abantu turahinduka kubera ibyo tugenda tunyuramo ariko n'abantu b'imfura barahari bafite urukundo banaha agaciro ubucuti iyi ndirimbo ngiye navuga ko ari igisingizo cy'urukundo nyarwo n'ubucuti nyabwo budahemuka ubwo ni ukuvuga ngo nyine ababufite n'abifuza kubugirirwa nibo ba nyirayo nkurikira nahoze ndeba amapost ushyira kuri page ya Instagram harimo kubwira abantu kugira ubumuntu kubahira umuntu uko ari ibintu nk'ibyo ngibyo kubera iki ariyo message wibandaho cyane mu by'uvuga icya mbere ni uko mu buzima bwanjye bwite cyangwa mu rugendo rwanjye rw'ubuzima no muri ibi bya muzika ndimo no mu buzima busanzwe njyewe nabwiwe amagambo menshi cyane atari meza guhera mu bwana ko nta kintu nzimarira ko nta kintu nzageraho na kimwe ko ntashobora kuziga cyane cyane nk'abantu babonaga ndirimba ndi muto baravuga ati ntabwo bishoboka ko wakiga amashuri n'ibyo bintu by'imiziki n'iki ariko nsanga nyine ntangiye no gukora umuziki uyu nyine w'akazi abantu barambwira ntabwo uzabishobora ntabwo ari ibyawe ntabwo ufite the look yego ibyo nabyo ni ijambo ni ukuvuga igihagararo cyangwa kugira ngo abantu bagaragara ntabwo bishobora gukorana na show business nibuka ngewe ntangira muzika nkitekereza ko ngize akazi rwose ibyo bintu narabibwiwe cyane ariko nyine nkura numva yuko uko byagenda kose umuntu ntabwo ari uyu tubona yego umuntu ni indangagaciro zimurimo ni impano afite nicyo kintu afite cyo gusangiza abandi ntabwo ari ibi ngibi tubona
ndumva ndi no kwandika igitabo se mbibabwire urumva twarasimbuka aho hantu ndi kwandika igitabo Kivuga iki? cyitwa mu mboni y'undi kivuga nyine cyane cyane guha abantu bose by'umwihariko urubyiruko ingufu zo gukomeza gukora ibyo bakunda nubwo haboneka ibintu byinshi bibaca intege kubera ko umuntu tuba turiwe mu mboni y'undi ntabwo mu by'ukuri ariwe tuba turiwe nta nubwo aba ariwe iyo shusho tuba dufite mu mboni y'abandi nta nubwo aba ariyo igaragaza cyangwa ishobora kuvuga ahazaza hacu. Kuki wahisemo se kuvuga ngo reka nandike igitabo? Kuki usanzwe uririmba? Kuki utabuze utereka binyuze n'undi mu bihangano mu kuririmba ntange ubwo butumwa bwanjye bwo mu mboni y'undi? Ubutumwa mu ndirimbo n'ubundi ndabutanga no mu busanzwe ariko nta nubwo ndi umwanditsi w'ibitabo nta nubwo ndi umwanditsi w'ibitabo mu by'ukuri ariko byaturutse kuri biriya warusomye kuri Instagram, Facebook. Nkunda nyine nakundaga kwandika nyine ubwo butumwa bumeze gutyo n'ubundi. Hari umuntu rero ntabwo ndi bumuvuga izina nyine kubera ko atari umuntu wo mu itangazamakuru yarambwiye ngo ariko buriya wakandika igitabo. Niba urasakora ibiki niba atari mu itangazamakuru? Yakora nyine mu bintu by'ubwanditsi bw'ibitabo. Arambwira ati ariko buriya wakandika igitabo. Ntabwo nari narigeze ntekereza ko nakandika igitabo ariko kubera ko njya gusoza amashuri yanjye ya kaminuza nanditse igitabo nk'abandi banyeshuri bose basoza kaminuza baragikunda cyane bagira amanota menshi cyane ariko baranagikunda cyane. Nanditse kuri buriya twabaga tubyandika mu cyongereza ariko mu kinyarwanda ni nko kuvuga ngo impinduka cyangwa se ingaruka nziza ziterwa na radiyo mu muryango mugari w'abanyarwanda. Noneho kuzitangazamakuru yego nandikaga rero ku kuntu amakuru menshi mu muryango nyarwanda tuyabona tuyumva kuruta ukuntu tuyasoma. Ko ari nako n'amateka yacu yagiye tuyabwirwa mu by'ukuri ahanditse atangiye kuboneka mu myaka ya vuba cyane. Rero icyo gitabo kigenze neza cyo mu ishuri ariko n'uwo muntu yarambwiye gutyo nahise mvuga ni ariko buriya nshobora kwandika noneho igitabo kinajyanye n'ibintu mba numva nifuza gusangiza abantu wenda bitajya mu ndirimbo. Hari n'ibintu bidakwirwa mu ndirimbo burya ukumva ntabwo ayo magambo ari ayo mu ndirimbo nayo mu nyandiko. Niyo mpamvu nahisemo no kwandika icyo gitabo ariko nanone icyo gitabo cyanditse cyane cyane ku buzima bwanjye bwite. Kiba kizagaruka kuri ibyo bintu n'ubundi ukomojeho bisa nk'iby'abantu bagiye bakubwira biguca intege look yawe ukungana ukutazagira icyo wigezaho kutaziga n'ibindi byaba bikubiye muri icyo gitabo nabyo? Bikubiyemo birimo cyane ariko ntabwo nivugaho ubwanjye nivugaho ariko mu buryo bwo kubwira abandi kubera ko uwo mwana nari ndiwe icyo gihe abantu bambwira gutyo hari undi ungana gutyo iki gihe nawe ufite inzozi ufite ibyo yifuza ubwirwa nk'ibyo bakamubwira uri mugufi uri mubi ntufite ibi n'ibi ntuvuga neza ugira isoni ibintu nk'ibyo kandi ibyo bintu ntibishobora. Ndashaka gusohora icyo gitabo kugira ngo ugisoma wese yumve ko ntibishobora rwose ibyo n'ibyo ko ari byo bigena aho uzagera. Inzozi zawe ni wowe uzizi. Buriya hariho n'ikindi gitabo nasomye cyitwa The 4 Arguments. Hari ahantu bavuga ngo abantu bose babaho mu nzozi zabo. Nta n'umwe ubayeho mu nzozi zawe nk'uko nawe ntawe ugomba kubaho mu nzozi zawe. Biriya bintu byose bakubwira niko isi igaragara mu mboni yabo ariko ntabwo bikwiriye kwinjira mu nzozi zawe. Ukumva iki gitabo kizafasha iki abakiri bato ko nyine numva ko ari ibihera hasi bishobora kwica umuntu wenda mu mikurire ye? Icyo nifuza cyane nifuza ariko n'abana bato bagisoma kubera ko hari abana bavuka mu miryango yacu hari igihe tubura urukundo tukabura urukundo mu buryo ukaba uri nk'umwana w'umuhungu bakabwira nta mugabo uzakuvamo nta ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero umwana ufite amahirwe yo gusoma aramutse asoma icyo gitabo yabibona yuko nubwo ibyo bintu ababwirwa ariko atari byo bigena ahazaza. Nifuza ko gitanga inspiration ku bantu bakiri batoya bafite inzozi bakazikomeza nkuko nanjye nakomeje cyangwa nkomeje izanjye n'ibyo byose byaragiye bimbaho. Ukaba ukigeze igitabo kiracyari ku ntangiriro ariko ntabwo kizatinda.
hanyuma se uyu munsi iyo ubonye ibintu nk'ibyo ko hari abantu n'ubundi bashobora kuba bakibivuga ukaba wakishyiriraho ifoto abantu bagashyiraho commentaires ni negative bwo ubifata gute? Ari iyo njye bibayeho iyo njye bibayeho ngo nta kintu binkoraho na gitoya kuko bya bindi bitabaye kubera ko ndabizi yuko nyine uriya muntu niko ababona isi mu mboniye niko biba bigaragara ariko nta kintu na kimwe biba bigiye kunkoraho. Ese biriya bavuze iyo bikubaho byari kugenda gutegura? Ntabwo byari kumbaho kubera nyine nicyo iyo bimbaho wagize ubwoba bikagutera gukora cyane. bari kuvuga ko abantu bavuga ukuri. iyo bimbaho se wenda ntugire nyine icyo ugeraho ntiwige umuziki wawe ntubukore ngo abantu bagukunde ibyo nyine n'ubundi byasaba nkaho ubwira utangiye mu kariyeri yawe. iyo buriya biza kumbaho ntabwo nzi ukuntu byari kugenda kuko bitabaye. ntabwo ntekerezo ntibyabaye impamvu yo gukora cyane kugira ngo aho bavuze ko utaziga wige cyane. Yego kabisa byabaye impamvu yo kubaho ubuzima bwo gukora cyane ko nibuka ko njyewe nk'amashuri guhera mu mashuri yisumbuye kugeza muri kaminuza ni ibintu nabayeho nirwariza ariko kandi nkumva ko ngomba kugira ingufu cyane kurushaho kugira ngo ya magambo cyangwa se za mbaraga mbi cyane noherezwagaho n'abantu kera zitazambaho bitera ahubwo imbaraga ariko niyo mpamvu tugomba kubivomamo nyine izo mbaraga. Tugiye muri album yawe Martin Nomade na album noneho yo iteye ngira ngo mu byo twabashije kuba twayibonaho byihuse nuko ari album izabigizwe n'indirimbo 6 ni album yihariye ikitandukaniye n'izindi album wakoze? Ubundi ni album Nomade ni album ivuga urugendo rw'ubuzima uko tubaho tugenda dushakisha aho ubuzima bumeze neza kurusha ahandi. Yego. Ubundi abanomade uzi ko ari abantu batagira ubuturo bagenda bashaka hari ubwatsi bw'inka zabo ibyo kurya bibura bakajya n'ahandi. Mu mitekerereze yanjye ntekereza ko twese ariko tubayeho nubwo wenda twebwe dutura no mu mazu ariko duhora dushakisha aho bimeze neza kurushaho. Umwihariko rero ifite ni uko icyambere ni album nakoze mu bihe bigoye cyane nayitangiranye n'umwaka 2020 umwaka wadutse muri icyorezo cya COVID-19 byari bikomeye kuko muzika yanjye ikorwa hagiyemo abantu benshi batandukanye bacuranga ibintu bitandukanye wumvamo Clement ariko kumvamo na Nehemi rero igihe tutashoboraga guhura byari bikomeye kuko iyi album urumva rero ni umwihariko w'uko yakozwe mu buryo mu by'ukuri butagashobotse gukora izo mbaraga nazo ziyirimo. Ikindi subwo ngiye kuvuga noneho ko harimo ururimi rw'igifaransa muri album indirimbo ebyiri ngira ngo ni nk'ubwa mbere nanditse indirimbo mu gifaransa kuko indi ndirimbo y'igifaransa naririmbye mbere yitwa Serafina nafatanije n'umuririmbyi w'umunyekongo witwa Emaspi yanditswe na Liza Kamikazi. ni ubwa mbere mpimbye rero indirimbo zifite amagambo y'igifaransa n'undi mwihariko. Ubundi harimo indirimbo mfatanya n'abandi bahanzi harimo iyo nafatanije na Bill Ruzima yitwa Nyambutsa, hari n'indi nafatanije n'itwa Soul Banks wo muri Guinea Conakry yitwa Sibira, umva ko namuririmbishije n'ikinyarwanda abantu bazayumva nyine ntabwo birakunda birakunda. Soul Banks ku batamuzi ni icyamamare mu muziki w'Abanyafurika yegukanye n'ibihembo bya Prix Découverte RFI muri 2016. Nagize umugisha ageze hano ari kuzenguruka nsanga aranzi twemenya gukora. Nice, okay. Ni byiza twagomba kumenya umwihariko w'iyi album. Hanyuma turimo turagana ku musozo na Mani Martin, ngira ngo n'ubundi turasubira kuri telefone muri public cyangwa se mwadukurikiye uwifuza kuza kugira icyabaza rwose Mani Martin, ngira ngo twamwakira, ariko duhereye mu butumwa tubona aha ngaha mu kanya zakaraduha bari kuri telefone handitse ngo hello mumeze neza, nitwa Foko, nishimiye Mani Martin mumbarize uko igitekerezo cyo gukorana na Chorale Christus ko cyaje, ngo ambwire nuko yiyumvise mu kuririmba indirimbo ya Kiliziya Gatolika. Murakoze, binashobotse yayituririmbiraho, wenda byo ushobora kutaza gukunda ariko igitekerezo bamugana cyo kuririmbana na Chorale bite?
ubu nta nubwo ari korali Christus ahubwo ni abantu bitwa Catholic All Stars, ni abaririmbyi bahurira hamwe baturuka mu makorali atandukanye ya Kiliziya Gatolika. Si igitekerezo nagize ahubwo ni igitekerezo bo bagize bakingezaho, cyaranshimishije mu by'ukuri. Ntabwo nahise nkemera nkicyumva kuko ntabwo nari nsanzwe mbazi, ntabwo nahise mbyemera, ariko mbasabye ibindi bikorwa bakoze, izindi ndirimbo bakoze, mbona ni nziza, nemera gukorana nabo, turayikorana. Iyo ndirimbo nyine niyeguriye Nyagasani, irasohoka, nshimira n'abantu rwose ko bayakiranye urukundo rwinshi. Ngewe uko niyumvishe rero, numvishe ari nkaho impano yanjye isubiye ahantu yatangiriye, kubera ko buriya ntangira gukunda kuririmba natangiye kare mbikubwira ko numvaga indirimbo zo mu kiliziya. Ahantu nigaga rero, nigaga kuri ahantu kuri école primaire Ntura Catholique, hari ya mashuri abanza yari aya Kiliziya Gatolika. Rero urumva najyaga mu kiliziya kenshi, niyibuka ndi n'umwana mvuza ingoma, nkavugiriza ingoma korali y'abantu bakuru, ndakana gato cyane, nkaba umukaraza nyine wabo, tukajya tunajyana, rimwe na rimwe bakajya bananjyana ahantu bagiye kuririmba. Rero urumva nahise ntekereza yuko rwose, nahise numva ibyo binjemo by'uko impano yanjye isubiye rwose ahantu yatangiriye. Ikindi nsanzwe nkundira Kiliziya Gatolika ni uko bubaha ubuhanzi. Buriya abahanzi benshi twagize mu Rwanda, cyane cyane abo tuzi amateka yabo wenda tutabonye, babaga ari abakristo mu Kiliziya Gatolika ariko bakora n'ubuhanzi bwabo busanzwe. Ibyo bivuga kuko hari andi yobokamana azi ko ubuhanzi bugira agaciro ari uko bukorwa mu idini. Waba uri umuyoboke w'iryo yobokamana, uri umuhanzi wenda utabukorera mwaho, bakumva ntibifite agaciro. Rero Kiliziya Gatolika icyo kintu ndakikundira, byatumye nishima. Hari akantu wamuririmbiraho gato? Niyeguriye Nyagasani, nitabye ijwi rye, ubutumwa mba nzabusoza, iteka mwemerere amfata ukuboko. Amina kabisa. Hanyuma tugikomeje no kuganira n'abakunzi babanye Martin, hari ikintu nashaka kumubaza. Mu minsi ishize, ngira ngo ni mu kwa kabiri, washimwe nk'umwe mu bahanzi babiri bakoresha ururimi rw'ikinyarwanda neza ndetse bamenyekanisha n'umuco. Nishimwe bivuze iki muri karere yawe? Ni ishimwe rikomeye cyane, buriya riri mu mashimwe muyo nahawe menshi, riri mu yanshimishije cyane. Ririya ryari irya kabiri, irya mbere narihawe ku rwego rw'akarere k'ibiyaga bigari mu iserukiramuco rya Jama Fest, ariko icyo gihe bashimiraga abahanzi bamamaza umuco wabo w'iwabo mu bihangano, cyane cyane mu mashusho. Urumva ko ntabwo bumva ikinyarwanda, ntabwo ikinyarwanda bakirebagaho. Rero ririya shimwe nahawe n'inteko y'umuco mu by'ukuri ryaranshimishije cyane, kubera ko hariho igihe twajyaga twumva ko twebwe abahanzi, ubwo twari benshi, twabivuganagaho na benshi, impamvu ze ngo twebwe, hari igihe twajyaga twumva ko ahari kuririmba mu kinyarwanda bitatuma umuntu atera imbere. Sorry gato, banzara umuntu uri kumwe kuri telefone ahari, Isaac ntibashaka kuyaduhaye umuntu kuri telefone. Isango TV. Alo, Isango TV. Alo, wiriwe neza? Ndumva bitari gukunda, telefone waba uzihoreye ho gatoya kugira ngo Martin nawe abashe kwisanzura mu gusubiza ikibazo. Hari igihe nyine twajyaga twumva ko kuririmba mu kinyarwanda bishobora gutuma udatera imbere, tugatekereza ngo ahari umuntu yazatera imbere cyane nuko aririmbye mu zindi ndimi, mu Giswahili, mu Gifaransa cyangwa mu Cyongereza. Nyine tukabitekereza muri ubwo buryo. Ntabwo nabyo ari bibi kubikora, ndanabikora iyo inganzo yaje gutyo, ariko nishimiye kubona ko urwego nk'inteko y'umuco, urwego rwa leta rushobora gushimira abahanzi kubwo gukoresha ikinyarwanda. Ni ikintu rwose numvise kinshimishije cyane. Mundi bitekerezo bati Cedric mwiriwe neza, ati suhuza n'iyo nkumi, ati yo, ati mbega Mani Martin ndamwemera n'ubundi niwe muhanzi nzi, ati tinya umuntu wemerwa na DJ Adams ngo yananutse ngo DJ Adams ngo arakwemera ngo yananutse ngo ndabona asa neza bimubereye. Oya,
uri mu gasiporo katari ati Mani Martin umwana ariko ndamushimira cyane. okay ati Mani Martin ati ngo umwana wanzwe ni gukura iyo uri mutoya abantu bakagushimagiza nta kintu uvamo urirara ariko iyo abantu batakubonamo ubushobozi ahubwo nibwo uba ubufite maze bigatuma ukora ugatera imbere. umuvandimwe ndabakomeje siwe muhanzi dufite hitwikura sinzi ibindi yashize niba yashatse kuvuga ngo witwika akimanukira hari sinzi ntabwo ndi kubisoma neza. Hanyuma Martin tugana ku musozo urugendo ruraza gukomeza gute muri gahunda yawe n'ubundi kugira ngo album ize kugera ku bantu ariko ugeze kuvuga hagati aho ndi buze kuza kugutungura bavuze ko indirimbo zose wagiye uririmba kuzibuka izo nahanze nabyo urambwira niba utarabihanze nawe n'andi makuru ndi bumenye. Yego hari zimwe ntungurubu zimwe cyangwa imwe muri jingo za Radio Isango Star wakoze yiduhe. hari impamvu ituma nkutwumva Isango Star batahana kayari agahora pe ako Cedric mbere yuko tumurekura ntitwamubaza cya kibazo twose twibaza igihe twakira Intore Masamba atubwira yuko abahanzi bakora ibihangano bijyanye n'umuco yego hari ukuntu batamenyesha abana bakiri batoya kugira ngo baze nabo basarure kuri ibyo ngibyo. Bafite tuganira n'Intore Masamba mu minsi ishize tuganira nyine ku buhanzi bw'umuco gutyo twibajije igituma abana bakiri bato abana bakizamuka bataza muri ubu buhanzi muri gakondo ntibibaza yuko nta mafaranga arimo kandi mwe murimo mukaba muzi yuko wenda hari amafaranga hari inyungu hari amafestivale runaka mwitabira si uko mutababwira. Hanifa arakoze kuzana icyo kibazo wenda tunagana ku musozo reka nikumvisha nazo naho cyari gihereye twari tuvuze tuti impamvu wenda abakiri bato batajya muri umuziki wa gakondo si uko n'abitabira izo festivale bataza ngo barate ibyiza bazikuramo. Icyo gihe dutangurira rwa Mani Martin aza kuduha urugero rwa Mighty Popo turavuga tuti niba se bajya muri izo festivale hanyuma bakaza bakicecekera telefone uzibare gato aho ntibyaba ari ikibazo gituma umwana atabasha gusobanukirwa no kumenya uyu muziki gakondo ngo ujyemo kuko avuga ati n'ubundi nta ncururiza kandi hari ibyo mushobora kuba muvanamo byiza. Mbere gusubiza icyo kintu rero njyewe ntabwo umuziki wanjye mwita gakondo mu by'ukuri. Yego siko nkubona kuko mbona hari abantu bakora umuziki wa gakondo neza cyane ku rwego ntatinyuka kuvuga ko rwose umuziki wanjye ari gakondo. Njyewe mbona umuziki wanjye ari uruvangitirane rw'amajwi atandukanye yo muri Afurika yego avoma mu muco nyarwanda ndanabyishimira cyane iyo hari umuntu wumvishemo ikintu cyo mu Rwanda cyo mu muco nyarwanda ndabikunda cyane. Ariko umuziki wanjye navuga ko ari nka Afro fusion cyangwa uruvangitirane rw'imiziki yo muri Afurika sinyibona nka gakondo ariko icyo kintu mubajije ndagisubizanya. Ibyo bintu biterwa namwe abanyamakuru buriya mu mitekerereze yanjye ntekereza ko biterwa namwe biterwa n'uko hari mwebwe itangazamakuru muri rusange cyane cyane irivuga ku myidagaduro mu Rwanda niryo rihura cyane na muzika hari ubwoko bw'umuziki mwibandaho cyane cyangwa usanga itangazamakuru ryibanzeho kugira ngo mutagira ngo ni mwebwe babiri turi kubyumva muri rusange hari ubwoko bw'umuziki usanga itangazamakuru ryibandaho cyane n'ubundi ridaha cyane umwanya kandi ibyo koko mbibona cyane cyane urumva nko muri kino gihe turimo nibuka byagiye biza buhoro buhoro sinzi ikintu cyabizanye niba wenda ari ama generation y'abantu bagiye baza mu itangazamakuru amaraso mashya wenda byumva gutyo simbizi ariko nko mu mwaka wa 2004 nakundaga rwose kureba nka televiziyo nzi ko ngiye kureba Masamba Intore ngira ngo icyo gihe yari afite album nziza cyane yakoreye mu Bubiligi nashoboraga kureba nashoboraga kumva nk'indirimbo
z'abantu rwose nka ba Kipeti ba Bengabo n'abandi benshi we wakoze muri Contact FM urabizi ko twajyaga twumva cyane nk'indirimbo ibyiza by'u Rwanda mbese hari ukuntu twumvaga imiziki yose ntibibuze ko twumva n'iza KGB ntibibuze ko ariko hari ukuntu itangazamakuru ryagiye ribi twistinga buhoro buhoro ku buryo usanga hari ubwoko nyine bw'indirimbo udapfa kumva cyangwa ngo uzibone ku ma televiziyo ya hano mu Rwanda. Ni ikintu nge navuga yuko giterwa n'itangazamakuru kandi bari abana bato cyangwa rwa rubyiruko twese dukunda ibintu tubona n'ibyo twumva. Ni ukuvuga ngo niba narakuze nkunda indirimbo za Kayirebwa nuko arizo numvaga iyo haza kuba havuga iza Jennifer Lopez nizo nari gukunda. Rero ni ukuvuga ngo hariho ikintu cyo kwibanda ku bwoko bumwe bw'umuziki ubundi bukazajya buza buhoro buhoro. Noneho babahanzi nabo ndabagarukaho bajya muri ayo tujya muri ayo maserukiramuco hirya no hino hari ikintu kibitera kutaza ngo uzi mu itangazamakuru bivuge cyangwa mujya kugenda ngo ntimubivuga. Hari impamvu rero zituma tutabivuga. Impamvu ya mbere ni uko hari igihe ureba itangazamakuru ukabona naryo ndabibagaruraho naryo rirasa n'aho ayo makuru atari ingenzi cyane kuri iryo. Donc ukabona niba njya mbona nk'abahanzi nk'aba Angel Mutoni bajya mu maserukiramuco runaka ukabona yagiye nabibonye kubera ko wenda mfite wenda nakira amabaruwa wenda y'ayo maserukiramuco nkabibona ko hari umunyarwanda uzajyayo ariko ukabona nta munyamakuru w'umunyarwanda ushaka kujya kumubaza ibyo ari byo cyane. Ariko abantu barwanira mu isoko cyangwa bafatanye sinzi bya bindi bajya badufatana bo bakajya ukumva byuri kubyumva cyane. Ni ukuvuga ngo itangazamakuru rifite ukuntu itangazamakuru ryo muri guhera nko muri uko mbibona njye ariko guhera nko muri 2013 rifite ukuntu ryagiye rirobanura muzika n'abahanzi igafata bamwe bakumvikana cyane bakanagaragara cyane abandi n'ubundi bwoko bwabo bw'umuziki bukumvikana gake cyane n'ibikorwa byabo bikumvikana gake cyane. Jewe rero navuga ko icyo kintu giterwa n'itangazamakuru. Abakoze twari dukeneye version yawe katugushimire. Murakoze kandi mugeze kumbaza igikurikiraho album ndakomeza kuyikora buhoro buhoro. Iyi ni indirimbo ya mbere banosha kuyireba kuri YouTube channel yanjye kandi mukore subscribe ndabinginze Mani Martin official. Bagereyo rero. Martin wakoze cyane.